ndagusuje kandi mwifuje kugira ibihe byiza none turi kwa cumi n'icyenda z'ukwezi kwa munani umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu iyi ni cms tv rwanda citizen media center tv ni umwanya w'amakuru amakuru yacu araza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira perezida cyiseke yongeye gushinjwa ubujura bw'amajwi mu matora ya bibiri na cumi n'umunani mu gihe cyo kandi umutwe w'inyeshyamba wa fdrr wasabwe gutegura vuba ibitero bigomba kugabwa kuri M23 aya makuru yacu turaza kuba turi kumwe n'uruganda rwisaroni uruganda rukora akahunga keza akahunga gasaye neza akahunga gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe aka kawunga kaamaze guhabwa icyemezo cy'ubuziranenge kigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda standard Board akarusho nuko ushobora kugasanga hirya no hino hatandukanye mu gihugu ariko niba wifuza kurangura gutanga komande ibahamagare kuri nimero zeru karindwi umunani umunani gatandatu gatanu cumi na kane gatandatu umunani cyangwa ubasange mu karere ka rurindo ni mu murenge wa Kisaro nkuhaye ikaze ku buryo burambuye muri aya makuru amakuru tugiye guhera kuri iyi nkuru ivuga ko umutwe w'inyishyamba wa fdl wasabwe gutegura vuba ibitero bigomba kugabwa kuri m makumyabiri na gatatu umutwe w'inyeshyamba wa FDL rumaze igihe ukorana bya hafi n'ingabo za leta ya kinshasa wasabwe gutegura vuba ibitero bigomba kugabwa ku nyeshyamba za m makumyabiri na gatatu bikazakorwa n'uyu mutwe ufatanyije na fidc hamwe n'abandi bambari ba wazarend ni bitero bigomba kuba hakirikare nyuma yuko umukuru w'igihugu cya kongo atangaje ko imitwe y'inyeshyamba ibarizwa mu burasirazuba bw'iki gihugu igomba gushyira intwaro hasi kugira ngo bashakire amahoro arambye uburasirazuba bw'igihugu cyabo izi nyeshyamba zigomba gufatanya n'ingabo za leta ya kongo fidec kugaba ibi bitero mu duce twose tubarizwamo inyeshyamba za m makumyabiri haba muri nyiragongo ndetse n'ahandi hose ziri by'umwiariko nyine ku bice izi nyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu zaba zarafashe umutwe w’inyeshyamba wa emu makumyabiri na gatatu wakunze kugaragaza ko ukeneye ibiganiro na leta yabo nyamara ibyo ntibyakunze ibintu byatumye umutwe na wo utangaza ko witeguye guhangana n'abaje bawenderezaho bose mu kiganiro umuvugizi w'uyu mutwe wungirije mu bya politiki bwa na kaniziusi munyarugerero aherutse kugirana na rwanda tribune dukinshiyi nkuru yatangaje ko bahora bakeneye bakenyeye uh, kandi ko biteguye kwivuna uwaza wese kubateraho intambara ibi ngibi kandi bikomeje gufata indi ntera mu gihe hashize iminsi itari mekeyamu by'umweru nka bitatu bishize umutwe uh, wa em makumyabiri na gatatu ndetse n'indi mitwe y'inyeshyamba uh, hariya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo irimo wazarendo ndetse na nyatura imirwano hagati y'izi, yizi nyeshyamba zombi ikaba imaze kwangiza byinshi by'umwihariko muri kivu y'amajyaruguru by'umwihariko kandi muri teritware ya rucuru ndetse na masisi abaturage bo muri ya bice bakunze kugaragaza ko emu makumyabiri na gatatu irengana ko ahubwo izi nyeshyamba zikorana na leta ariizo wazarendo na nyatura zihohotera abaturage cyane ko ziba zitahawe ibyangombwa byose bityo ngo iyo bagize inzara bibanda mu baturage bakabaka ibyabo bakabahohotera ubujura ubusambanyi n'ibindi ni bimwe mu byo izi nyeshyamba za wazarendo ndetse na nyatura zishinjwe ibi ngibi bikaba bishingiye ahanini ku kuba zarashyiriweho gufasha igisirikare cya kongo efayi ariko ntizihabwe ibyangombwa byose by'umwihariko ibibatunga bihagije nk'ikigo cya gisirikare bo rero iyo babonye byanze nta kindi bakurikizaho usibye guhohotera abaturage mu buryo bumwe cyangwa ubundi tukiri muri iki gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo perezida feleisi antoine cisekedi cirombo yongeye gushinjwa ubujura bw'amajwi mu matora ya bibiri na cumi n'umunani umwe mu batavugarumwe n'ubutegetsi bwa leta ya cisekedi martin fayuru yatangaje ko uyu muperezida yamwibye umwanya we ibintu yagereranyije n'ihirikwa ry'ubutegetsi martin fayuru umaze igihe atangaza ko aziyamamariza kuyobora iki gihugu yatangaje ya, ya ko muri bibiri na cumi n'umunani yahanganye na perezida Chisekedi bikarangira uh, we na mugenzi we batsinzwe ariko mu mayere Uyu mugabo yatangaje ko nubwo komisiyo y'amatora ya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo yatangaje ko Tshisekedi uh, yagize amajwi n'umunani n'ibice bitandatu ku ijana mirongo uh, Fayulu akagira kane n'ibice mirongo inani kabiri ku ijana naho shadari akagira makumyabiri na gatatu n'ibice mirongo inani bitatu ku ijana icyo gihe yahise atangaza ko yibwe amajwi kandi ngo byagaragaraga kandi byaragaragaraga uh, kandi ko iyo atibwa amajwi ari we wari kuba perezida nk'uko iyi n'indorerezi mpuzamahanga zabitangaje uyu mugabo yemeza rero ko hakozwe kudu etaha agahirikwa ubutegetsi bwashyizweho n'abaturage bagashyiraho ubutegetsi bushingiye ku mafaranga ndetse n'ibindi atasobanuye ibi yabitangaje agamije kugaragaza ko ashyigikiye e, ko muhamed bazo wakuwe e, ku butegetsi n'abasirikare ku wa makumyabiri na gatandatu nyakanga bibiri na makumyabiri na gatatu yasubiraho mu rwego rwo kubahiriza ibiteganwa n'itegeko nshinga uyu yagize ati muri Nigeri ni bagerageze barebe ko basubizaho uburyo bugenwa na gahunda y'itegeko nshinga kuko na, ha, na, na hano muri kongo turi kureba uburyo hatazongera kubaho guhirika ubutegetsi nk'ibyabaye muri bibiri na cumi n'umunani ibyo kuba uyu mugabo yaribwe amajwi si we gusa wabivuze kuko hari n'amahanga yabigaragaje mu marenga muri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu biza gushimangirwa na koroneli ntanga wayoboraga komisiyo y'amatora icyo gihe akaba ari nawe watangaje intsinzi ya perezida fulegisi antoine gisekedi uyu mugabo rero yagereranyije kwibwa amajwi kwe no guhirika ubutegetsi nk'uburyo bwiza bwo kumvikanisha ikibazo cye iyi ni cms tv rwanda citizen media center tv ni amakuru ukurikirana hano umunsi ku munsi icyo usabwa kindi ni ugukora subscribe ndetse ukibuka no gukanda ku nzogera ya notifikasiyo kugira ngo ujye wakira amamenyesha mu gihe cyose dushyizeho inkuru amakuru yacu tuba turi kumwe n'uruganda rw'isaroni uruganda rukora akahunga keza akahunga gaseye neza gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe niba wifuza kukarangura gutanga komande bahamagare kuri nimero zeru karindwi umunani umunani gatandatu gatanu cumi na kane gatandatu umunani cyangwa ubasange mu karere ka ni mu murenge wa kisaro Njye nitwa twa jean bosco aba nk'uko nabikubwiye iyi ni c mctv rwanda citizen media center tv